Nta nubwo bikiri n'10,000, naguhaye 100. Sibyo? Waretse kuko nkanahaguruka ko. Sohoka. Kwanza nari nanibagiwe sana. Kuko usohotse ukicara hanze, usohotse ibintu twari turi kuganira tubisoje. Hako reka mbanze nkubaze. Nigute rero igihe nahereye nkutereta n'iminota nkoze ingana kuri iyi? Ubu usura mbwa ngo nakwishyura 10,000 ndabikora he? Nise njya kukubwira ngo ujye ukora iminota mike. Niba ukoze Nise wowe ntabwo ushobora kumfasha. Byibuze niba nkubwiye ngo kora posteri ntabwo ushaka kuyikora ngo nanjye umfashe muri iki gikorwa. Ese posteri njyaho wanjyanaga ko ariho najyaga nari kubigenzura. Njye rwose ntabwo nayabona. Nigute umuntu ashaka kuza afite ubushake, nimba wenda umubiri wanjye untengushye ntabwo ushobora kumfasha wowe. Nyine mera ko urwaye ukora iminota mike, ariko niba twavuganye amafaranga uyuzuze uyampereze. Oya namwe mujye mugira ubuntu rwose, mujye mugira ubuntu. Hanyuma 10,000 ngiye mbigura ubimenyere. Sese wakoze iminota 2 ni wowe ubwawe, ntabwo ari iki. Hereza umupira wanjye niyambare. Ndawuzana ariko uranyishyura. Ariko se nkwishyuriye ibintu mwe mwabonye ibintu mucuruza, umuntu aragera n'iminota 2 pa indi yagira ngo pa nkaho utandangiye umuti ngo umuntu yinywere, uri aho ngaho uri kumwe ngo umuhe. Nyine se umuti ngena nzi gukora iminota 2 ko nanjye nakubonye uburebure nkavuga nti uyu musore ibyo ari byo byose arahanyanyaza arakora. Hereza niyo kabutura. Gira vuba ariko nkeneye no kwigendera. Ndiruba muri aya ngaya. Seko ndi kubona uyisohora yanga bimeze bite? Ariko se jye urabona utampemukiye. Iminota 2 ukereka amafaranga tunayareka. Nahereye kare. Urumva njye unsize ute? Inkoko wayiriye. Ubushyuhe ndacyabuvuga. Inkoko si irangiza ubushyuhe. Mpereza niyambare. Wakubona uburebure. Uretse gato mfitemo amafaranga hano. Kare kose se. Kikere. Giceri cy'100 mu 10,000. None se ubwo urikumva bicyuzuye 10,000? 9,900. Urumva bicyuzuye 10,000? 9,900. Nahuye na benshi ariko wowe noneho uri inturi. Rero mbatareka nkubwize uri inturi pe. Ntabwo njyewe nakwishyuriye kutampa icyubahiro. Uri kumva neza? Nakubashye ukiza mbona uburebure bwiza mvuga shaka bisi urankora, ariko do usumbariye iki? Iminota 2 ubu ubundi se ubu wowe aya mafaranga uba ukoreye angana gutya uba uba wakoze iki? Simbara ngo ibyishimo se. Amafaranga rwose unciye ni menshi ntabwo njyewe nayabona. Ariko utarasoza ibyo wakoraga kuki utavuze ko ari menshi? Ariko se nimba ari iminota 2 nkahita ndangiza indi 2 nijajara nkarangiza ikiganiro kitakozemo isaha yose 10,000 ko ninjye guteye ubwo burwayi bwo hasi wazagiye kwivuza. Yacinyagurira n'ubundi ntarenze ko nakize narenze kwa muganga. Hereza izo nkweto. Ujye se yashika bakuvura. Nzana izo nkweto ahubwo nigendere. Ariko se ubwo ugomba barubwiza uko maze kukuvura umusongo urawukize urangije inkweto uranaze. Nta kintu wakoze. Uko ni nkuko waba ukicaye iwawe aho wari uri. Muhamagare Karasira. Muhamagare se mfashe iki? Gusa udukingirizo nazanye nadukoresheje ntabwo wambwiye ngo nkorere aho ngaho. Nagira ngo byibuze biraba ari byiza none nabonye shabirutwa naho ujya nta n'icyo wakoze. Nta kibazo nanjye. Kubona igihagararo gusa. Ariko rero ngwino hano wicare tuganire, sibyo? Urumva iki ni ikibazo cy'umugabo wese yagira. Ngwino hano tuganire rwose. Icara hano rwose. Rega ubundi wowe nkuko urara ku muhanda, kumva? Nabonye ufite nyashi mbona umeze neza cyane ndavuga ati wowe wampa ibyishimo mu mubiri. Hanyuma amaze kubiguha ibyishimo wafashije iki? Ariko ubundi najyaga nywa ka Knowless kamwe ubundi rwose. Umva. Niba Knowless ari yituma byibuza ugira imbaduko yumbwira nkayikugurira ko nanga umuntu upfuba. Bizi se shako nazanye femba asheduka, ariko ibintu by'amafemba menshi buriya ni bibi nabyo. Femba rya nizo zituma ukigwamo. Umva rero nkubwize ukuri, ukumva yewe reka biriya 10,000 wenda nze gukomerezaho nimugoroba, Sibyo? Iki? Nze gukomerezaho nimugoroba byuzura 10,000. Barakuroze cyane. Ahubwo nta nubwo bikiri n'10,000 naguhaye 100. 9,900. Uzukomerezeho umpindi 100. Bibe 9,800 nibwo. Ese buriya koko nanzi ko ndamara nk'amasaha 3 kabisa. Abagabo bari abakera ku bwa papa. Noneho rero uri kumva ngiye kujya hara haruguru. Uri kumva? Kumara iki? Ahuse ngo ndi kumva nta utishimye bimeze bite? Ese hari ibyishimo wampaye? Uretse siriko shyikira. Shyikira nanjye nkuko ubuzima bwantengushye. Senkani? Ariko se senkani umukanya singuhaye 100 none se biracyuzuye 10,000. Iry'itanu? Ako se iry'itanu wowe iry'itanu ntabwo wariguramo n'umunyu. Nese iry'itanu rigura umunyu? Nyine nakubwiye ngo ndagaruka iyo na avance nguhaye cyuko ndi bugaruke. Cyuko nakubwire uzayice kuko izaguteranya n'ishuri. Uzayice pe. Iyo ndosho yawe. Ntazi no gukora akazi. Hamagare Karasira. Ntabwo ndahomba ariko wakubona uhagaze. Cyohe gusa. Soni gusa. Senkani koko. Ubusenga imaririye. Chérie. Chérie. Nukuri kw'Imana ibintu byose twaganire. Mbonye usigaye nabi ndavuga ati reka nze nguha akabizo rwose. Wambare kuko nkaguha akabizo. Sibyo? Kabaye. Hejuru ko se wamariye iki? Ako se reka nkubwire imbaraga zanjye ntaya hano none ngiye no gukubitwa. Kubitwe n'inkuba. Tazanagaruka hano. Ikujyanye ntizakugarure. Komanga. Sister. Ni byiza. Mwese ko navuye aha ngaha kanya gashize. Yego. Nyine okay. Umusista nyine se nasa twe turi kumwe murabana. Turabana wamushakiraga iki? Nyine ari gahunda. Ese we wari wagiye he ubundi turi? Njyewe hari ahantu nari ngiye haciye akanya gato. Nyine hari nyine urabizi bya bintu by'abajama nyine numva ni umuntu nyine twari twishimanye pe twishimanye ni inshuti yanjye ariko nyine biza kurangira nyine tuzanye hano nawe nyine urabyumva ariko nyine urebye ntabwo rwose byigeze bigenda neza. Warugarutse kumureba? Nyine uretse gato nyine ikibazo. Ura nta kigenda cyo wakizira nta kibazo nanjye. Byagenda neza kandi. Wamenye ibyo ndi kuvuga se? Ndi kubyumva. Nyine ariko nta kibazo. Oya nta kibazo ni karibu uraza kubyibonera. Ese ntago ari bugaruke vuba? Oya ntawe uhari yagiye. Ni karibu. Ko nabonye agira amahanera. Oya ni karibu uraza kubyibonera ko atari kimwe nanjye. Ariko se wenda napfa kumutegereza hari ikibazo. Uyu bishatse wamutegereza bishatse waza tukabivuganaho ukareba itandukaniro. Nta kibazo ariko urabinkorera fresh ntare. Ni neza cyane wowe gusa uraza kubibona ni karibu. Sohoka. Abantu mwamwe twarabarambiwe. Sohoka. Sohoka ntuzongere gutekereza no kugaruka aha ngaha. Ubu ntabwo wareka wowe ngo nambare ko mwamwe twarabarambiwe. Umuntu azazamenya ari ibi. Genda ntuzanagaruke. Ntuzongere no kugaruka aha ngaha. Mana nyagasani nako n'umuntu. Atari igihumbi cyawe. Ubwo so wavuga ko ukoze. Ntuzongere n'umunsi n'umwe gutekereza. Haguruka ugende genda. Ntuzagaruke. Reka nambare nyine. Genda. Genda nushaka ujye kwambarira hirya iriya. Genda. Kwanza nari nanibagiwe hano. So. Koko. Genda genda toka. Ako si ubu koko ubu ngiye nta n'inkweto n'ayo mafaranga nayo urayajyanye koko. Ako koko uretse muganga none arambura. Hey guys, nk'uko bisanzwe ni kuri Sawa TV 280, tukaba dukunda kugira filime na komedi. Ku bantu rero babyishimiye, filime zacu zibasha gusohoka ku wa mbere na buri wa gatatu na buri wa gatanu. Noneho kuri komedi zisohoka buri wa kabiri, buri wa kane na buri wa gatandatu. Nk'uko bisanzwe rero mukomeze mukore subscribe, share, like na comment, tujye dukomeza kuba tubana mu byo dukora byose.